Ubukene si ukubura amafaranga, ahubwo ubukene ni ukubura umuntu ugukunda by'ukuri. Ibyo ni byo mama yasize ambwiye. Icyo gihe sinabibonye, ariko noneho birimo kumbera umuryango w'igisubizo muri ubu buzima bwanjye. Ibanga ry'ukuri, season ya mbere, episode ya 2. Izina ry'ubutumwa bwa mama. Buri gihe numvaga ijwi rye mu mutima wanjye rituje ariko rikomeye. Nubwo ritavugiraga hejuru, ryasubiragamo amagambo yambayeho ubuzima. Ryaragiraga riti, ntugapfe kuba mwiza ku bandi ngo wiyibagirwe. Banza wiyubahe, ubundi uzakundwa by'ukuri. Ibyo mama yambwiye sinabifashe nk'impanuro gusa, nabifashe nk'umuragano. Nabifashe nk'umurage uzamperekeza mu buzima bwanjye bwose. Ubwo nari mfite imyaka 13 y'amavuko, nibwo nagize intege nke mu buzima bwanjye. Nacitse intege, ariko nanone nkomeza kuba umusozi mu mutima wanjye. Ndakomera, mba ngibuye, kuko aribwo nacitse intege bikomeye. Iyo mama wanjye yarebaga isahani irimo ibiryo bike, yaravugaga ati, sangira n'undi. Numvaga ari nko kumbwira ngo, ntugashyire imbere ibyawe gusa, kuko uremwe gusangira isi n'abandi. Nibyo hari igihe dutera imbere, tukagera hejuru, ariko burya gusangira n'abandi nicyo cy'imbere. Amagambo ye yanditse mu mutima wanjye nk'ibanga ritavugwa na bose, ariko risobanura ubuzima. Igihe cyose nsoma ubutumwa bwe bwa nyuma, ndira amarira menshi, ngatuza, ariko nkibuka ko yambwiye ko ngomba gukomera muri ubu buzima. Ubwo yazimiraga bucece, sinari nzi ko ubutumwa bwe bwari buhagije ngo bumbere urumuri n'umwijima. Ariko none, buri rimwe ryose yambwiye, buri jwi ryose yampamagaye, ndimo kuryumva nk'uwarivuze ejo hashize. Kumva ndi njyenyine, numva ijwi rye rimbwira riti, wibuke aho uva, maze wihamirize aho ujya. Namenye ko abantu bamwe batigisha mu mashuri, ahubwo bigisha mu buzima. Mama yari umwarimu utagira igitabo, ariko wanditse amateka muri njye. Afite inzibutso nyinshi, n'ibyinshi yanyigishije kubaho. Izina ry'ubutumwa bwa mama ni izina ry'ubuzima. Niyo mpamvu narishyize ku mutima wanjye, aho ritazigera riburirwa cyangwa se ngo ryibagirane. Ni The Real Word from Etienne. Ni inkuru nyayo. Kugira ngo dukomeze turyoherwe n'iyi nkuru, reka dukomerezeho na episode ya 3 kuri season ya mbere. Ibanga ry'ukuri, season ya mbere, episode ya 3. Amaso atariho. Hari ibintu byinshi umuntu abona akiri muto ntabisobanukirwe, ariko iyo amaze gukura bimugaruka nk'inzozi zasize ibikomere mu buzima bwe. Nabonye amaso yandebaga atavuga, ariko yuzuye byose. Rimwe hari umugabo wigeze kumbwira ati, wamenya ko umuntu agukunda atari uko akubwira amagambo meza gusa, ahubwo ni uko ahinduka nabi iyo ubabaye. Ababara nawe ukababara, yakwishima nawe ukishima. Ibyo sinabise mbimenya neza, ariko ubu ngubu ndabisobanukiwe. Mu bwana bwanjye nari nzi umuntu umwe utigeze umpereza impano, ariko yampaye byose. Yampaye ijisho rimwe ritareba inyuma, ahubwo rinyereka icyejo ndetse no kwizera. Twabayeho tutavugana amagambo menshi, ariko iyo ndwaye yahindukaga itabaza. Iyo nibazaga ibyo nakoze nabi, yambwiraga ati, icyo nkunda ni uko wowe ubizi, ntukihakane ibyo wakoze, kuko aribyo bituma ushikama neza, ukamenya ko ikosa wakoze rigomba gukosorwa. Amaso abona ibyawe byose, nubwo atareba. Hari amaso aba ku muryango, agaceceka, agahora atariho,
ariko atagushyiramo. Ibi byose ni inkuru y'amateka atavuzwe, ibikomere byanditswe mu mitima. Ni inkuru yanjye, ni inkuru yawe, ni inkuru y'abababaye ariko batataye icyizere. Igihe cyose uzabona umuntu ugukunda mu magambo make, umenye ko hari abandi bagukunze mu gihe wowe utabibona, batagize n'umwanya wo kubona ayo magambo make uri kumwe kuganira n'uwo nguwo. Ni Daily Word from Etienne. Iyi ni inkuru nyayo, ikiganiro twaguteguriye ni ibanga ry'ukuri, yari season ya mbere, episode ya 3. Reka njye nkurarikire kuzakurikirana igice cya 4 kuri season ya mbere. Komeza ugira ibihe byiza, wibuke no gusharinga kugira ngo n'abandi babimenye. Ni amagambo yubaka, arimo ubwenge, cyangwa se nubona ari cyakosorwa, ni uburenganzira bwawe kutubwira uciye aho ngaho muri comment. Ndabakunda cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Shalom.